kubera ku ikipe y'igihugu Amavubi tutanatsinda aho mutangaza yafashe rutemi kirere yerekeza Abidjan mu gihugu ukunda rwose cya Cote d'Ivoire. Eh bagiye usanze ari ngombwa ngo dutake eh sihandirimba ari bayimbere batumbyaza usanze ari ngombwa ngo tutake Amavubi ukuntu yavutse n'ukuntu yabyirutse bishobera amahanga. Ngibyo rero Amavubi twayinjemo cyane ni ikipe y'igihugu yahagurutse mu ijoro rwose rukerera yerekeza mu gihugu cya Cote d'Ivoire biteganyijwe kwiza kuhagera ku mugoroba rwose ubu ngubu ngira ngo imwe irahaguruka Ethiopia yerekeza i Abidjan iragenda isangayo Advance Pate wagiye kuri uyu wa kane akaba ari Adolphe Kalisa Camarade yamaze kugerayo rwose umunsi w'ejo twaza tuvugana ahura n'abanyarwanda bari hariya akantu narakanenze rwose akaka umunyamabanga ari ugomba kuba Advance Pate urumva uwo murimo utari ku rwego rwo murimo ntabwo uri ku rwego rwo impamvu muri Ferwafa ariko ni ubi arabizobereye abasanga bizobereye ni Jire na Emery kandi ari mu ikipe y'igihugu nka team manager Jire afite kandi kazi ashobora kuba akiri mu mahugurwanda aba bakabagari ntibarabakabagari ni ushaka kubwira ngo ajye oya kigenza abikoze neza baruwi ntazo bazi hari none se kabagari ntabwo azi igifaransa ku buryo ajye akabikoze cyane kugira ngo yakugenda ku kiba kize yabakiye ariko se ubuturage bwongera cyangwa ngenda bakanamuha hoteli imbere arashobora kunegosiya cyangwa ngenda bakamuha moteri akajya ngo ni hoteli bakamukubita esperanza ya Cote d'Ivoire ntabwo asanga amenyera ibyo abakinnyi barya ntashobora kujya mu gikoni babwire ngo tuzabatekera ibintu urumva yajya kubwira ngo abakinnyi barya ibintu umunyamabanga niwe uhari urumva Jire yakabikoze cyangwa yemerera ariko abagabo bari ku zindi pozisiyo ariko ibyo rero nidasa avuga umunyamabanga burya abakenewe no mu buzima bwa buri munsi ni ukwangwa ye kugira ngo ikipe itaza kuba na federasiyo iyo Amavubi yagiye ntabwo ubu washobora kuba akabazo wenda ka Rutsiro n'Intare Nicole arahari agomba kunyuza mitoroshi bagusantira arahari na Livingstone iyo byose babikemura aka ni akanenge byihoreye akasantira arahari ariko ikipe ijyanye n'umuntu mukuru uyu nguyu usanga uva mu nzego zikomeye n'ikibazo wahura nacyo cy'amafaranga akoramo ariko usanga wabandi ngo washobora kugenda nk'umunyacyubahiro ntagende yabanje kugera muri utwo turimo perezida ayoboye ikipe perezida ayoboye ikipe sibyo yose ari kugenda agenda inyuma akamba akamba perezida ngo bedasi bamukisha muri iyo bari kuduteranya nawe agahita yishyura akavuga ati ahantu tugomba kuryamana ahangaha none se mu kabagari nta rogi ziba yo kurya atandukanye ubwo rero none datara oya ko icyiza wenda nuko n'ikipe y'igihugu iba ifite umuntu mukuru wo muri Ferwafa kandi barabimetiriza kuva muri EPR ubwo rero bagiye baca esika baca Addis Ababa baragera hariya biteganyijwe ko rwose ku isaha y'isaha sita bari buze kuba bageze Cote d'Ivoire ariko rero nibyo wamugana umunyamabanga ndibutse hari ikipe yigeze kugenda ngo barara hanze ibintu nyine bishobora kuba babibi cyane ngo barara hanze rwose ariyo umunyamabanga umishuwe amaze kugenda z'ingendo ajyana n'ikipe urumva yayoberwa ibyiza yafatamo ikipe neza kwinjira mu gikoni agatira ibiryo byanyu by'insenda by'abanya Cote d'Ivoire abakinnyi bacu ntibabishobora urumva mutiga mugomba kudutegurira ibi n'ibi ikibuga cy'imyitozo kimeze gute kabagara ashobora kugenda akagenda kuri cya kibuga yamenyereye cyari amabanga akajya mu gikoni se uya nyine abwira meni bakaza bakicara n'umeneja akamubwira ibyo akenshi ibyo ngibyo bikorwa n'umuganga oya muganga aza asanga abasanga n'ibindi bagize perezida w'ikipe w'inshuti yanjye rwose yajyaga kuzizanira izo yokesheje ahubwo ngo hari umuganga w'ikipe wakundaga kumva umunyu mbona gisike yacumviye yamusanze yumva ati kurya mbere y'amagi ati niko na sike yacumviye niko na tesite perezida w'ikipe rwose namubonye rwose perezida uwo mwotsi w'ibiryo uwo perezida asanze wa federasiyo asanga ari mu ntoryi ari muganga ari mu kurya ariko turarya mbere y'amagi aha perezida ndiko nawuriza munyu wane ubu rero Amavubi rero akaba yagiye ari bamwe mu bakinnyi atajyanye barimo Abdul Rwatubyaye yatunguranye uyu mugabo azi abantu bose barebye bati uyu mugabo ko yabyibushye uyu muntu arakina kuko ahantu ari
ariko mu mafoto ukabona arakina ariko akavuga ati rwego rwa champion je usanga rwaramwe ntabwo ari mu mafoto na video arakina kandi aranatsinda reka no gukina ariko ngo bya Macedoine byiryo ngiyo muri Macedoine ko competition yawe ari yindi rwose ariko ngo yaravunitse avunika pe avunika ntabwo umutoza amusize ahagari ukumusiga katabivuze icyo nkundira mwigisha akureba yaravunitse ngafite ikibazo kwitako ntose nabyo wabonye nabyo yani ko yemeze yaravunitse n'akse rugangura yabivuze uri hafi y'ikipe amya ko rugangura akse kuri Instagram ndi ngabibonye bajya guhaguruka bavuga bati rwatubye bamusize kubera kabazo k'imvune afite kwitako ntago yabyushye ngo bantu bari kwandika ko yavunitse uretse ko nubundi niyo yagenda rwatubye hari ari yakina ntago yakina ntago yakina yakareka bamanzi nanje sa ricyazo bavide zikurikiranye kandi ngo yakina ntiyakina ngo ni wamutangaza agina hakina hari muri bya Macedoine yirira ibibuto wondo ugira ngo iri champion ku rwego nk'uko navuze ko ari ibyo ngiye mu sa cyangwa yitwa ngo yakina rwose gusabyo ibyo ibyo navuga wabona ari bya runini ugasanga bavuga ngo byanashoboka byashoboka ariko umuyamba kugira ngo abone igidefa icya defa kuko ntitwabonye amavideo batubwira ati rwatubyaye wenda agize akabazo muri camp ntigeze ubona ahantu bandika ati rwatubyaye umugani mukinye navunikiye muri camp akenshi aranarisokera rwatubyaye wateze izo ndege wambutse imigabane warekubyanganaga hari igihe nabyo byari guteza akantu abantu bibaza bateze bibita icy'indege ihiye bakavuga ati tumukireho akavuna ariko wa mugani nanjye shobora kumva iyo side yawe yindi ko niwavuga ngo abone ko bari kumwe nyine n'ikipe y'igihugu bashaka ikipe bagomba kuvuga kugira ngo babyaranye rwatubye adasuzugurika ngo yasigaye ase ko abandi basigaye se babarusha iki bantuze bamabure bo ntibasigaye ko bo bakina hano ntabwo bategewe nta Macedonia nta Rwanda mu mupira w'amaguru nyamara ngo nyamara mucunge neza umutoza ngo yavuze ati ibyo mbonera uyu munsi arimo kuzamukamo neza ati ndabona rwatubye ibyampa nta kigenda ariko reka nkubwire na nubu ngewe nuko bivuga Denis aka nkwama ariko mujye mushimira mwigisha wamugisha ugiye kubuzana Yunus wacu aramutuzamuriye kugeraho rwatubyaye asigara Yunus akagenda ako se akazi ka mwigisha cyane oya rega mutangaza ushobora no kudashima akazi yakoze Ange General reka kugera tumwe mvuga uti hari ibyo yasigiye apeli aba amutsigiye umudefanseri w'umwaka niwe watubwiraga ngo adera murusha aramushaka ngo ari kubaza none nenda wamwe expose none adera murusha aramushakaga nakubwiraga ko adera murusha biciye kuri Kude Karim wabaye muri za Algeria kuyamurangiye abantu ahubwo bagashaka guca kuri Adena Mosho mubaza abakinnyi wowe urabazi Yunus ati ni mwiza Yunus ati ari Yunus ari mu bakinnyi beza nti w'umwana n'ibintu byose ubwo rero Yunus nyine yikanze nyine ari muri ino liste yabagiye nta kwikanga yarabikoreye yarabikoreye ko nako akiri undi wabikoreye neno neza yamutunguye ngo yikanze kubita ariko liste yagiye shatse irari fiacre ariko ntuze bamujyanye Adolphe koko neza niyabikoreye urabona wari kuzana wa mundi wa musanze ubwirira kubita ubangura Maxime ndetse na Adolphe n'akibazo na Adolphe ombore ngafite na barya ngo yabwiye police turabigaruka iyi oya nanandi kipendi duhurire ku kibuga oya nindi kipe mu barabu byiringiro Gilbert imari chimwe mweri niyo mugabo Claude hanyuma mucekaje kiritsya kubitswa hasi turaza kugaruka hanyuma akaza nige na Clement Yunus umukinyi w'inkaka mwiza cyane Dylan George hanyuma mubo hagati akazi witwa Bizimana Jihadi Ruboneka Jean Bosco hakaza Rubanguka Steve hakaza Ntuza Patrick Siomana nawe ngo bamushyize hagati hakaza Gilbert Mugisha hakaza Rafael York Hakim Sahab abimbere yebaba we nibigitego kizaboneka ntubimbaze Kevin Muhire Gitego Artin hanyuma akaza Girete Samuel Jutino Sanakwizera George igitego tuzakivanemo kugira abatsinze ubushize se ntibarimo twatsinze bibiri se abatsinze ubushize ntibarimo se n'abarafinda harimo bongeyemo Georgia ibitego ahubwo birajyamo ibitego byiyongere ibitego birajyamo amavubi nyamara yabonye igikombe cyisa ahubwo amavubi aha abo ni ubwo rero hasigara barimo ba Mabre barimo ba Iragwa Haji arari sene yarakirimo yajyanye na Muhaji yajyanye na Muhaji Novanga bagiye ku munsi wa nyuma ni rwatubyaye ni nyezamu gadi urumva hakaza Kritia yego yagiye Mabre yatashe Haji yatashe hakaza Fabio nawe yasigaye aho batajyanye se mubona wagomba kugenda
ubwo kanongera hano yerija mu bitozo na nerija nawe kwisase ku ryango umbwire harutagiye mubona wagomba kugenda nirwa tugiye nyine mutunguye nawe se kandi nyine muvuga ko na mu mara niyi ngiyi ntiyayibanzamo rwatubyabuturu ndi abari mu benchere ubwo wenda mu bakinyi basanzwe bagaragara cyangwa se bari bamaze iminsi bari mu ikipe ni nka Christian wenda wavuga oye watunguranye cyane Kritia we, niwari titiri mwapeli Korode, mubencheri wawu Mubira watu njine na uwe Korode yichaza, korode ni umutoza shima Naona siyo mwenyeji Na kuri maa ya mache Yabe ya Zimbabwe ya ambiro jibuka Korode ni waru Ni wasi wa ushe jiteku Niya South Africa kurumba ni waru kuri bench Kwenu vazara kuri chana Iyo mwenyeji ya mitoro shima Musangaji chatunye Kritia njina siga Chai yo mwongu leru Na wagomba kuite chile zao kuko no muri aperi champion igiye kurangira ari umwigisho wo nusunika ubona urumva ukubona nyine mwigisha arashaka gukinisha Claude hagati nashaka kubanura Claude ku mwanya we ariko no muri aperi ubwo waganira n'abantu bamwe na bamwe ukabona baracyemanga urwego rwe none nawe niba nationali umusimbura wawe ayuriye wowe ugasigara tekereza kari konta nawe uri kumusiyamaze kugera ku musozo kakabazo se mwagarukagaho ayoko kareke erege kareke nzi ko ntikaba ko affecta uje yitwara mu kibuga cyakirana niyo bita bene na Lesotho konte yahunze iyi mikino ibiri irabikomeye cyane irabikomeye cyane undi mwana watunguranye umvitoroshi nanyuza Christian ukumubwira ngo aya peri yaguhaye fatayo nayo abe machata nayo nayo ushaka ya polisi polisi mwari cyane uvamo wirukanka uyisuzuguye ari free nasubire yababwira ati ayo mu mandemera yo itoroshe ko yakaga kuwa gatanu amawe yashize nyine yatse cyane akuna amabuye yatangiraga gusohora amazi ukayanika wowe kriti ubwo reka nanjye mbe nyanditse twigendere mutanga za turabitinda hose undi mwana watunguranye rero ni byiri Joshebere uyu twamaze kwabwira kamakuru agomba kugaruka muri APR ifite uburo